Ushaka kwiga cyangwa gukorera hanze y'igihugu? Mbazaniye inkuru nziza. Iyo nkuru nziza nta yindi, ni Sony Education, aho tugufasha gushaka ishuri mu bihugu birenga 30 kandi ku isi hose. Si ibyo gusa, kuko tugufasha no gushaka scholarship, tukagufasha gushaka visa, tukagufasha gushaka amahoteli, gukatisha itike y'indege ndetse n'ibindi byinshi kandi bitandukanye. Hanyuma gushaka akazi nabyo n'ako kanya, ni nk'umurabyo, ugahaguruka mu Rwanda akazi wakabonye. Ntibigutere ubwoba ugire ngo ni amafaranga menshi, kuko ni nk'ubuntu, wishyura gake gake uko ugenda ubona ibyangombwa. Dukorera mu mujyi, muri etaje iri inyuma ya Simba Supermarket, izwi nka Nyarugenge Town Building Center, muri etaje ya kabiri. Ku bindi bisobanuro. Akarusho kacu, visa ni nk'ako kanya. Amahoro n'amahoro. Ni amahoro cyane. Oh, nagira ngo mbwire ko birimo biratinda, ariko mbirimo. Rero hari ikintu utazi wowe. Igikiza. Ubu ngubu njye namaze gufata umwanzuro, ikibanza ngiye kugitanga. Ikibi cy'abakomisiyoneri ni iki ngiki? Kubera iki uba ukora ibintu utari sûr? Ntari sûr njyewe? Yego. Ahubwo we nturi sûr. Oya, ariko njyewe namaze kukubwira, namaze no kuguha n'icyizere ko ngiye ngomba kugifata cya Ariko kibanza. ibi bintu nari nabyitegereje. Ibiki se? Nabibonye, ariko wakeneye njya mbona uzakuru uri umutekamitwe. Ni gute umwana w'umunyeshuri nkawe umbwira Oya, ngo oya, oya, ikibanza? sinenda kubwiye ko ndi muto se? Kuba uri muto rero nibi bigiye gutuma ngurisha kiriya kibanza. Ariko bite? Ntabwo ari iby'ishuri. Rata, nari nabyitegereje ko uzava mu mutekamutwe ukiri mutoya. Akiye imitwe natetse ingahe? Ubu se ngubu umuntu nkawe ucyambara uniform, ubu ufite amafaranga yo kugura ikibanza, cyangwa wagira ngo unyumve? Ntayafite se? Ubu naje kudiringa nawe, ntaya visite nakwishyuye. Ariko se? None se ubu nari kuyaburira? Tukiri aho ngaho. Yego. Bite byawe sha, boss wanjye? Meze neza. Ni wowe ndekura, ndekura, ubwo ni ibiki? Ndabizi, ubwo ntabwo ari amahoro nshakira. Ni amahoro. Ni ibiki wowe mpamagariye aha ngaha? Ese suzi gahunda dufitanye? Izihe gahunda? Nta miliyoni turimo se? Miliyoni mbarimo, nababwiye ngo iki? Ntabwo nababwiye ko ngiye ukwezi kutarashira nta kintu wemerewe kuvugana nanjye? Ko namwe mwarizigisha abantu b'abakire na nese uyewe ko umuntu mu buzima busanzwe agira ibibazo. Cyagiye tukimara gufata aya mafaranga, nyogokuru yabaye acyambuka ikamyo biramwanuye, tuba turamushyinguye. Mu gihe iyo sogokuru nawe arimo ararira ngo urabona ngo apfushije umugore, nawe yararyamye, yapfuye umunsi ukurikiye, nawe tuba tugiye kumuhamba. Dupfusha abantu babiri iminsi 2 sha. Nuko turi kugerageza kwiyakira, hari masenge uherereye ngo niba ari Bugesera, nawe twajya kumva twumva ngo imvura iraguye sha, imvura ibiraje izana n'amahuwezi kwa. Oh, nibyo waje kumbwira? Inzu ibimuguyeho, yamuguwanyeho n'abana batatu n'umugabo umwe, bose ayo mafaranga, kandi urumva ni twebwe. Nakubajije ngo nibyo waje kumbwira? Ubundi ubu wiga mu wa kangahe? Mu wa mbere. Ye, mu wa kangahe? Mu wa mbere. Mana yanjye, uzi ko n'umwana wanjye atiga mu wa mbere mutoya mfite? Umwana wese yagura ikibanza? Yagura ikibanza, ariko Yagura ntakimubwira. Okay, reka nkubwire rero nawe ukuntu bimeze. Ya 350 rero, hari umuntu ukwiye kubaka gatatu. Ah, uwo muntu se ko waba umuriye? Naba muri. Ese uba ahantu hangana kuriya ariko yakubaga? Erega uzi impamvu? Miliyoni na Uzi impamvu nari kwemera kukiguha kiriya kibanza? Yego. Narakwitegereje mbona uri umwana ufite iterambere. Nanjye rero reka nkubwire. Banza unyumve neza se. Yego. Iterambere rigenda vuga. Mbese iterambere ryavuyeho? Banza unyumve nyine. Iryo terambere wambonagamo ryavuyeho? Nuko udashaka kunyumva. Na ndi kukumva, nta kibazo. Iterambere rigenda nshaka kurishyigikira, vuga nti nugura kiriya kibanza ugashyiramo za hene zawe, ni ihene wambwiraga, ni ingurube, ni Mu inkoko, byose biravanze. ukabishyiramo, Na dinozoro. Uzajya kujya muri segonderi ufite amafaranga yo kwishyura segonderi, utakigora ababyeyi. Ariko ndabona bigiye kukunanira. Mbese hari ukubwiye ko hari unyishyurira? Hari ukwishyura. Nase umuntu wiga mu wa mbere primaire urambwira ko nta muntu ukwishyurira? Arahari. None se umbwira gute ko nta muntu ukwishyurira? Uri kuzagera muri segonderi wiyishyurira, urumva? Ariko ndabona bigiye kukunanira. Nyiranzo, mva ukuntu ibintu Oya, ibyo byagenze. sinshaka kubyumva. Abona akimara gupfa, niko isanduku ninjye waziguraga, umuvandimwe wanjye nawe ari we ugura ya miliyoni yose. Nuko Ibi irashize. Nuko yashize pe. Mbo none ikibazo mfite, waje ngo nkutege amatwi, nicyo wampamagariye? Ntago naje kukubwira ibibazo bya famille, kuko n'ubu ntago bikureba. Ntabwo bindeba. Ntago bikureba. None reka ngiye. Ariko hari amafaranga udusigayemo. Amafaranga mbasigayemo? Miliyoni. Nababwiye ngo iki? Narababwiye ngo ukwezi kutarashira nta kintu mwemerewe kuvugana namwe. Imitation tuzayikora ukwezi kurangiye. Ikindi kandi, miliyoni mugomba kwigabana muri abantu babiri turi kugendana. Mugenzi wawe ari he? Kandi nyine ubu ngubu urumva masenge kubera ko yapfuye, numvishije ngo na data wacu nawe niba ngo yagize ngo ibibazo, ngo igare ryamugonze, niho yari yagiye kumureba, aba aravuze ati: "Rero reka mbe ngiye, wowe ujye Uri n'umuvugisha." umunyeshuri? Reka reka. Iyi myenda twayambaye turi gushyingura sogokuru, baba barabavuze bati abantu bose. Kubera ko sogokuru yakundaga kwiga, yanigishaga muri primaire, tuhita twambara imyenda yo muri primaire. Reka mbabwire, nsanze shawu ari amasezerano twanditse, ari aya mafaburikano wambona. Ubushize mwasaga nk'ibibobo, bwa kabiri none uje uri umunyeshuri, ariko ubundi iriya sambu ni iwanyu. Ariko reka twumvikane, komisiyoni, nuko njyewe nakomeje kukubaha nkanakumva, ariko icyo nakubwira ni iki: njyewe nakwikuriye mu rugo, urambwira ati njyewe mfite ahantu washyira ibiraro byawe heza. Wahabonye? Narahabonye. Ku muhanda? Twumvikana amafaranga, ntabwo twayumvikanye? Twarayumvikanye. Amafaranga njyewe ndayafite, ari kuri konti. Hari itariki bari bampaye yo kuyakuraho, wabyumvishe? Iyo waborotse amafaranga baguha itariki, iyo yakuyeho mbere hari inyungu utemererwa. Uzi ikintu kiri kumbabaza? Wabyumvishe rero? Kuza ukambwira gutya, uzi ko njye nanakurega buriya? Ikintu kiri Izina ry'Imana nakureka. ukuntu wamaye n'agakomisiyo gakeya sha, bakaza bagukuba. Ako warakariye, okay. Nicyo kiri Komisiyoneri, kumva mu mva nkubwire, uzi niwemeza ko kiriya kibazo utari bukime, komisiyo yanjye uzayima uyikubye kabiri, kuko mba narabonye undi mukomisiyoneri nkayamu, ariko wantesheje umwanya. Noneho kugira ngo ubyumve neza yuko ndi sérieux, ndakigurisha. Ako kabiri ngakubi, si 15,000 wampaye? Taraninzigwa, nta kintu bampombye. Ninde ukubwiye ko ukuba kabiri? Urakuba kane, kabiri kumva kane. Komisiyoneri, ntabwo byakunda, ujya Okay. Ya. Twe kugora. Okay, no, komisiyoneri, uzi ko buriya nureba neza hariya ku ruhande rwa kiriya kibanza hari n'ibiti batangiye kuhapanga bizavamo ikiraro, ibintu, ubuzu bw'amatungo. Ni gute utangiye gupanga ibiti byo kubaka ikiraro utarishyura amafaranga, musore? Ariko narabipangaga. Ubu ubwenge ufite, ariko Ariko sinzabikura. narabipanga, komisiyoneri, w'inkarakara, ariko tuba turi abantu Uzi icyo b'abagabo. tuwuhera ahubwo? Yego. Turahera ko ibyo biti wazanye tugurisha. Mugurisha? Ugiye kungurishiriza ibiti? Ndabigurisha, urumva, nkuremo komisiyo, yasigara nyaguhe. Nkubwire rero, ntimukajye mubona mwarakize muri abana batoya ngo mutange kudusuzugura. Niba wumva amafaranga y'ikibanza cyacu utari buyaduhereze, jewe hari umuntu wambwiye ngo agiye kuduhereza miliyoni 4. Nuko navuze nk'umuvandimwe, ntabwo njye nagusuzuguza, ntabwo najya kurwa njya guserera n'abantu kandi narariye amafaranga yabo. Ugiye kugenda uzane miliyoni yacu isigaye, cyangwa ngiye ngurishamo miliyoni 4, mpite nkuzana miliyoni yanyu imwe, muhite mugenda biturangizanye. Mva nkubwire musore, ntabwo ari wowe ugomba kumpa conditions z'ibintu tugomba gukora n'uburyo tugomba kubigenzamo. Wowe ugomba kunyumva. Ikindi kandi, niba ushaka ko iyo miliyoni muyibona, mugenzi wawe, yego ko mana yanjye, uzi igihe kibura kugira ngo nyibahereze? Hari hagati aracyabura nk'ibyumweru nka 2 n'igice. Hari icyumweru gishize nyabahaye. Ibintu ukuntu bimeze, ihangane ibyo byumweru 2 n'igice bishire mbahereze miliyoni yanyu, cyangwa se aho kugira ngo ukomeze unanza n'akajagari, unanjagaraza kariya gasambu kari no mu cyaro, subiza amafaranga yanjye yose, noneho mugende mutware isambu yanjye. Sinanubwo wagirira impuhwe sogokuru wapfuye? Sogokuru se sogokuru wapfuye ko ari wowe n'uwanjye? Nyogokuru se? Nanjye narapfushije, uri kunyumva? Kandi njye napfushije mpagaze byonyine gusinyana n'abantu nk'abo. Reka njye nkwereke, njye kugurisha ziriya miliyoni 4, ndaguhereza iriya miliyoni yawe imwe, mpita ntandukana n'abakire b'ingegera bari aho ngaho batajya banatanga amafaranga. Njye miliyoni yanjye, miliyoni imwe ndayiguhereza mu gitondo. Miliyoni ukwezi kutarashyira, ibyumweru 2 n'igice bitarashira, nta miliyoni mwabona, uri kunyumva? Ubutaha kandi tujya tuvugana, jya unjyana muri hoteli, apana ibintu byo kumagarika mu muhanda ku mbaga. Ariko komisiyoneri, reka nkubwire, tujye tuba abantu b'abagabo, sibyo? Nta kibazo, ngiye amafaranga ari kuri konti, reka ngende nyakureyo bidafata igihe kinini, sibyo? Ubundi Amasaha angahe? Oya, ntitubibare mu masaha, bishobora no gufata iminsi cyangwa ibyumweru, cyane ko Nibifata amafaranga ikibazo yakigurisha, nta kintu. Oya. Iki? Kubera ko uba wizeye ko amafaranga ahantu bakubwiye ko azava azahava. Reka nkubwire, reka ngende nkoresha uko nshoboye, sibyo? Kuri banki mbatesha umutwe, igisubizo bampa ndaza nkubwire, sibyo? Birafata igihe kingana iki ku hari umushyitsi, hari umukiriya ushyushye? Okay, reka tubihe igihe kingana nk'iminsi 2, ariko si ukuvuga ko ariyo bizafata, nshobora no kuyazana uyu munsi, sibyo? Gusa ubu ngubu ko ushobora kubona, nabonye umuntu ugukuba gatatu, sibyo? Ariko arankuba Ntazi ukuba gatatu gatanu. gute? Arankuba gatatu gutuza amafaranga ngenzi nzakwishyura? Ntazi ugukuba gatanu. Ibyo by'iminsi 2, uko bukeye n'uko bwije amafaranga agenda azamuka ku kibanza. Yego. Kigera cyongera agaciro. Aho komisiyoni uri muri iryo, ibi byose si ibibanza, ntabwo urafata, sorry, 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 sorry. Ntanagenda reka. Sorry. Ntabwo ndi kukwinginga ubundi. Okay, nta kibazo, reka ngende kuri banki, amasaha make ndahita nza nkubwira ibintu bizima, sibyo? Tugera kumpamagara umbwira. Oya, ni ukuri kw'Imana, we binyemerere. Okay. Sawa komisiyoni, reka ndakwemerera, umuntu w'umugabo, uri umuntu w'umugabo kabisa. Landironi. Ndakumva. Kumva noneho ngendereyera mu ni amahoro? Sha, urabizi ikibazo tuba dufitanye. Nabitekereje nk'umugabo, nawe tekana n'itara basi ndibushyirireho. Ushyireho itara? Nabavuga ngo hari umugabo ntapfundiye. Siko warizanye koko? Iyi nari kuzaniye, ariko rero nubwo nguhaye itara cyangwa undi ngiye kurishyiraho, ntabwo. Ubundi amafaranga ntabwo arangira, 60 byanjye. Oya, ntacyo, upfa kuba utari bunyongeze, ariko kuri iri tara urabona ko nicyo kintu cye cyabanje kugorana cyane. Ariko ubwo unyemereye ukaba utari bwunyongeze, nta kibazo, ndayaguha, cyangwa wenda n'ejo cyangwa n'ejo bundi, nta kibazo. Birumvikana. Ndi kubona iriho nayiguze. Gusa. Imeze bite wowe? Ramo, meze bite se? Ni sawa, kuri gukebaguzwa. Uranzi se? Aya, ntabwo nkuzi. Ntabwo nzi? Eh. Nakugenda kuza. Unziye se? Mumuzi rero ngo amakuru ntabwo azagenda. Ariko uranzi kuko nijye mu betinzi wa mbere inaha muri uyu murenge. Nabibonye, ntabwo nakwibeshyeho, ni wowe. None se si Shaka wowe? gukorera i Paris? Banza wumve iby'ipari bivemo, ntabwo ari wowe. Ndi kugira ngo batatwumva. Shaka unkorere yangahe? Uretse va mu gipari, uretse babanze batambuke. Vuga. Kugira ngo batatwumva, ntabwo ari wowe wabetingiye umuhungu gutya muremure usa nk'ubyibushye? Ubyibushyemo wakayobe mukuntu. Wakayobe mukuntu, ufite agakwafi kameze Uwo ni ukuntu. njyewe. Niwe wamubetingiye? Harimo ngo ibintu ngo bya enteri. Ewa, nabwo uriya muhungu naramukunze, ikintu cyambaje ni ukuntu twatandukanye nabi. Gusa agira umutima kweri. Mwari gutandukana neza se yariwe? Uzi ko namukoreye ipari 500,000? Byajeho? Twari tugiye kurya 1.5 nyine biranga. Mwari mugiye none byarangiye mutagezeyo se ko mwari mugiye? Oya, byarangiye byanze kuko iyo kipe barayitsinze. Byarangiye byanze? Barayitsinze. Ariko sha, uzi ko uriya ari umuvandimwe wanjye, uba urimo urazana Uriya umuvandimwe wawe? Uzi ko ari umuvandimwe wanjye? Uriya umuvandimwe wawe? 500,000 birahiye, none ngo twari tugiye. Birakemutse nimba ari umuvandimwe wawe, reka nkwereke. We, fata. Yewe, uyu munsi ntaje nitonze ariko. Rwose cyakora pe, ubundi ni uku twakaye duhora twiganirira. Ariko se buriya iyo undebye ukandeba, kuki utarambaza impamvu nambara kasike? Kwa mugani ibyembe bijya bincanga. Buri gihe iyo undebye. Ariko nkavuga ati mwakabyara mu boss wanjye ndamuhera hehe? Ariko nkavuga ati buriya twari kuzaganira. Yawe, ni ibibazo. Reka nkubwire impamvu rero nambara kasike wa mugabo we. Ni inkuru ndende. Yego se. Nagize gutya njya mu kabari ahantu runaka, njya kunywa agacupa ahantu. Igihe nta kasike nari nambaye, njya kunywa numva icupa rya Knowless riturutse aho ntazi rivuga ngo: "Ninde uvuye aha?" Njya kubona pa Mu gahanga mu neza. Indani. Ye bana we. Yamaye nk'amaguru, avuga ati: "None ibi si ibintu." Yanongera ngo nyine ni bya bintu by'abasinzi bakubita icupa rikagufata mu mutwe batabishaka. Cyakora bibaho biriya bintu. Mba ndabyora mugabo we. Ariko ugize gutya rero ho, ikintu cyantangaje gituma noneho nane nafashe umwanzuro wo kutanambara kasike, nkigira mu rusengero gusenga hano hirya ahangaha. Ku rusengero rwo pano kunoza kuri wa muhanda wo Urabona hariya. Kuri cumi na None nicaye n'imbere, si inyuma ngo wenda byaturutse, nicaye imbere gutya, njye mbona icupa rya ibyo bita ngo ni Turbo King, urarizi? Uzi ko mwigize abatubuzi? Urubamo tuganire. Yego. Rero nabyumvishe, nimba ari umuvandimwe wawe. Yego. Bivuze ngo amafaranga mama uyafite, nawe ushobora kuba uyafite. Oya, wenda icyo nakubwira mbese, nka buriya umuntu ashyizeho nk'ibihumbi 1500, ariko mwari mugiye kurya? Twari tugiye kurya 1.5. Ari menshi. Twari tugiye kurya 1.5. None reka guhereka hano do. Yego. Hano urabona iyi ngiyi bayita nuza Napoli. Yego, Napoli. Iyi Napoli dore igiye gukina na Lazio, ikubiye kangahe? Ikubiye 2 n'ibice. None Inter yo. Inter si yo yamurishije? Ariko noneho imeze neza kabisa. Impamvu ni uko yabonye imituku ibiri, nicyo cyatumye itsindwa, itakaza iyo match. Dore noneho igiye gukina ifite 1.90, leta ibyara nko muri kane. Dushyizeho 500 twahita turya 2 miliyoni. Dushyizeho nka miliyoni? Twarya miliyoni 4. 4 ko harimo Ndi wowe niwe amafaranga. wanjye kabisa. Ko harimo Niwe wanjye. Abatubuzi ngo njye ngo ni njye wawe. Tangiye guhagurukira muri miliyoni. Uranzi? Niwe Uranzi wanjye. ngo ni njye? Nabyumvishe Abyo kabisa. bireke. Nabyumvishe, Ubwo umunsi bivuze ngo urandaza dushyizeho neza. nka miliyoni 2 dushobora kurya 8. Niwe wanjye rwose. Buri gihe biba byizewe se? Biba Birakunda? byizewe. Urazifite se ahubwo? Uretse genda gake. Kuzibona ko ntazo mfite, kuko ndi kuzishaka nkuko None se kuzishaka. ubwo kweri? Banza wumve, turaganira. Nta Tugenda kibazo, tuganira. nta kibazo, Kuko mbwira. nkubajije miliyoni mfite 1000, nta kibazo nabyo, ibikubo ni bimwe. Icyo gihumbi nacyo nakwereka uburyo twakibyazamo 10. Ariko rero wowe nibyo kubyaza nibyo urimo gusa. Ese si inyungu ushaka? Bose, ariko koko rwose menya umbeshye mu rusengero. Ngo iki? Icupa. Noneho wicaye n'imbere. Wowe byihorere, ahubwo se ko ntugikomeza. Undi munsi ngire gutya tuye gushyingura kuriya mukuru wanjye, uriya uramuzi, Fabien, ntumurabese uriya? Ndamuzi nyine, inshuti yanjye. Urabizi burya abasore turabizi ko twatoreye cercueil. Bibaze nari ndi rero, ntabwo nari ndi inyuma, ntabwo ngo n'amademu arangurike, ntabwo nari ndi imbere sha. Njye kubona umva icupa ziturutse iwandabaga yo, nimba na gitirihe, nimba ari vengezi, nimba byatuma gupara Cyakora birameneka mutwe neza neza. Mana nyagasani. Cercueil hasi ngo ba. Nese umutwe ubwo wari utarameneka muri iyo mavide yose? Yewe, byihorere, hari icyo bita nyine ibivumburi, si wa amacupa arenga nk'umunani akukubisa mu mutwe wawe uri muzima. Yewe. Yewe, nguko rero wasanga n'umutwe harimo ibintu by'ibivumburi by'abizi ngo biduhira. Nawe. Yambara casque ngayo. Nguko rero. Nese ubwo koko mwakabyara mwe, ubwo umutwe wari umeze ute kuko amacupa yose? Cyakora kwambara casque ndumva byari bikwiye pe. Ntabwo nawe uzayishake, ni ingenzi. Uretse Iyo waje kundeba bakundangiye amakuru uyafite neza. Okay, nta kibazo. Noneho kugira ngo njyewe nakomeze kugirana beef nawe, amafaranga watumye umuvandimwe wanjye ahomba, mama nk'ibihumbi 20, noneho ubundi tujye dukorana business. Aka n'igihe yatwaye kari umuzungu. Atari wowe wayatwaye? Ni umuzungu wayariye. Reka nanjye yari 100 Reba ryanjye. ye, ariko mwibonyemo iki? Nanjye yari 100 ryanjye. Reba ubusurubu. Wirakara. Nanjye yari Umva nkubwire, tubivane mu bintu bya blague, nuko nabanje guca hirya no hino ngo nze nkubwire ngo iki: uramara amafaranga cyangwa ngende nkurege kuri polisi. Ubu ni ubutubuzi. Wafashe umwana, Uzi isaha umwana namukuye mu mutoya, mufuka. nibwo akibonera amafaranga. Nawe namukuye Afitiye mu mufuka. Ntago. Nawe namukuye mu mufuka. Ubwo ni ubujura, si ubutubuzi. Ubutubuzi akwiye amafaranga atagukoze mu mufuka, ibyo birazwi. Njye Wabyumvise? yaciye ahantu nkorera. Ufashe umwana ukorera wogira iseto, urasora. Bwira niwigere. Ahantu nkorera nyine kuri betting. Ngaho. None se boss, we nta na moto byibura uranagura? Yewe, ubwo wagura moto ufite ibivumburi mu mutwe, ntiyaguta mu gasozi. Tukiri aho rero, twaganiriye byinshi, nakubwiye inkuru yanjye ko nambara casque. Sha, wa mugabo rero, kamubwiza ukuri, ni ukubona mbera uba muri iyi nzu ni byiza. Sha, wa mugabo, mfite abana babiri hano iwanjye, ariko noneho ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo gikomeye cyane. Byagenze gute se boss? Ni ukuvuga ngo umwana umwe, buri mwana mfite mu rugo, umushyira 100,000, 100, 100. Ku ishuri? Ishuri. Urumva ni amafaranga menshi. Sha, ni menshi kuri iki gihe byo. Kandi urabona akazi nako karabuze, biragoye. Ni muri ubwo buryo rero nshaka kukubwira ati nyamuneka, buriya rero twaganiriye. Cyakora nabikunze rwose, ni ukuri pe. Naguye n'itara mukato amazi ujya urumuri hanze. Nyama babaje batambuka hehise cyane, ntibazongere kugaruka. Ntabwo Iyi ni bakongera. uburyo rero ndagira ngo nk'umugabo mugenzi wanjye, yego, nawe wagira ikibazo gikomeye ukambwira ati: "Boss landlord, gira kuntu uba muri miyaga nyine, uhe mu icupa kugira ngo ugende neza." Kuri betting. Betting ni iyawe? None ancaho ugenza make nari ku Yego. betting, ancaho mvuye kubikuza n'amafaranga yanjye. Yumva turi kuganira njye n'undi muvandimwe, gutambwira ati: "Ariko ayo mafaranga wamufashe ni menshi iki?" None uyumvisha inyungu zirimo, aba arampamagaye binganirizaho, ampaye amafaranga. Umva mbwire musore, Pari. Buretse tureke kujya hirya no hino, njyewe aka kanya ngiye kujya mu nzego z'ubuyobozi za polisi, wabyumvishe? Ugiye kujya mu Mite nzego z'ubuyobozi? Buretse mite nkurega ko umuvandimwe wanjye wamufashe, ukamubeshya, ukamufatirana kuko ari mutoya, ndabona urakuze, ukamufatirana, ukamushora muri ibyo bintu, amafaranga ye bikarangira yahombye, wabyumvishe? Nibyo ngiye Umusore. Buretse naby'ubusore sha, urarya ndye ni izina ry'Imana, ugira ngo namenya aho uri. Nabanje kumenya aho utuye. Ugiye mu nzego z'ubuyobozi? Z'ubuyobozi. Nabanje kumenya aho utuye, ndaza, wabyumvishe? Mpita ngwa neza ku gipangu. Urarara wimutse se? Aka kanya ubu ngiyeyo. Sha, niwimuka mu minota atarane ni izina ry'Imana. Mama bure nyina. Genda urege, ndaruburana rero, namukuye mu mufuka se. Aruburana. Sha, genda. Gusa abantu baduteye ubwoba muri ubwo buryo. Buriya se kumara kumva inkuru yanjye y'abana, ntabwo wanguriza 200,000 aho ngaho ndi? Na nyagasani, amafaranga ko ari menshi, boss? Ngo iki? Amafaranga ni menshi pe. Amafaranga, reka nkubwize ukuri, si wari kunyaka mu 60 by'inzu? Si wagira ngo byo nari mbifite, sinari kuvuga ngo nzaguha nko mu minsi nk'ibiri cyangwa 3. Ubushobozi 200,000? Aya mafaranga ni menshi. Ngo iki? Aha. Niko wenda nguzaniye itara, nguzaniye 200,000, ubinguze. Zana hano, rekura. Umva kubwira ikintu cya kabiri rero. Va muri inzu ugende, nzane unyishyura. Urumva neza? Mbese ubwo ngubwo Oya, mbabarira. ko twari twumva. Zanjye watsinze. Umugabo nkawe ubura 200,000, nta n'urusoni. Urumva wambwira 200,000 nkahita mbibona koko? Ngo iki? Habe no kumbwira ati byibura wanshaka 200,000, ni ukuvuga ngo mpite mbiguhereza. None se urumva wayabuze? Umva rero, condition ihari. Nsanga mviriye mu nzu, njya gushaka undi muntu, umva umupangu, umpa amafaranga yuzuye muri bibazo byanjye. Akwibuke ko nanjye itariki yanjye itararangira. Ese birandeba ndanaryanyu noneho, nta n'urusoni. Ngaruka ntanga amafaranga kiba kize mara. Nkubwira inkuru nziza. Koko gwaki. Samji, none se? Ah, fresh. Baro nagwaye se so original se? Sha, nasanze ari original. Wala iriya baro naravuze ni ngewe ukuntu imeze. Iforomye neza nk'indangunda. Sha, ni original pe, irakomeye. Ako walaye ameze walaye. Iriya baro nagwaye iri kwiriye agacumi mwana. Wagomba kuma nk'uruveni nkicara nanjye nkajya mvimvira mani nk'ibindi bikire byose walaye, umuntu ajya ndeba gutya akajya abona ngo mani ngo uri umubouncer, uri umuntu wakize, uri umuntu wagagaye. Wewe waraje utumbwira ngo agacumi cyaza, sha nawe uri umubugita banyo. Oya, agacumi byari bikwiranye. Ubwo se iboroze. Nenje kumva se kakano ka uniform urakabona gute se? Iyi uniform niyo muri kaminuza. Si sawa se? Uramamanga hese? 1000. Tagatora mama. Inoti y'1000. Inoti y'1000 yanjye rwose. Ako uretse kwenda muca abana amazi, iyi shati urabona atari imwe yo muri costume. Reba, oya banza urebe. Original nimero ya mbere. Yarambawe. Irasa nka kawunga ko wajya ugabanya ibintu byinshi. Yarambawe. Yarambawe. Ubona do. Angahe? Ngiye gucuya inote y'1000. Gatatu binozo. Aha. Director, amakuru se? Amakuru ni meza. Yewe. Kugira hano yari intambara. Nje nyoboza umudugudu wose. Kubw'umugisha mbona ndahaguye. Ariko mwari mumeze neza. Turaho, turashima Imana, ariko namwe nizere ko ari amahoro. Ko nta mahoro pe. Aha icyari kinzanye rero. Yego. No kugushimira. Yego rwose murakoze. No kugushimira rwose, warakoze cyane. Uriya yubimbwira mbere nkamenya ko abasore bawe ari abakozi, mba narabimenye. Kuko uyu munsi biriwe mu kazi, ku ishuri se bahakandagiye. Kuki? Warakoze kubaguriye igare, warakoze. Oya. Umunsi biriwe mu kazi k'ubunyonzi. Niko bikoreye gusa. None se tukiri aho ko bava no bavuga ko bagiye ku ishuri? Bigeze bakandagira se? Biriwe mu kazi k'ubunyonzi. Ariko ubutaha uzabaguriye amagare abiri. Nka bibiri basi. 2000 keretse harimo n'ikabutura yayo. Kuki? Ikabutura igura 5, ishati 7. Inote y'10,000 na bingahe gutyo, urabyumva nawe. Biri kumwe ngukubita inote ya 2, bitari kumwe ngukubita 1000. Niwe mukomisiyoneri w'ingegera w'imbobo mayibobo rubebe 2000 ku mwenda. Reba ino ni costume mwana, reba wallahi. Erega itangiye gucuya. Nagira acuye nyine, nasi gutangira no gucuya urumva ari bimwe. Ariko niyo nzira igana. Ubu nemere tumbunuze nyine. Inote ya 2 kabisa. 2. Sinagira nese mwana. Kibiri wallahi. Kibiri cyanjye. Ayi nzigire ku ishuri. Iyi pantaro uziko ari ya papa mwana. Gatangiye kudodoka ngo ni yaso. Ngamo ibyo 2. No sinagira nese nyine ko ariko twabaye. Bite kibiri cyanjye rwose. None umubyeyi kimwe cy'igikara kimwe cy'imfundiko. Kiriya gisore kigira umurava rwose, uzi ko kitwirukansa inyuma paka hano mu gasantire. Umurava gifite kiri mu kazi, iyo baza kuba ari umurava bagira bari mu ishuri, wari kuba waratomboye. Ariko rero rwose uzagifashe nacyo kiguriye igare. Iryo gare nubwo uri kurivuga, iryo gare nta n'iryo nzi rwose. Babonanye igare bafite courage nyinshi cyane, bafite ibyishimo rwose, mbona ko akazi kababereye. Njyewe nabohereje ku ishuri, ibyo kujya kunyonga sinzi aho babikuye. Iryo gare se ubu wasanga naryo baryibye. Bampaye nka data. Rero njye nanjye kubikubwira, nta n'umwe wakandagiye ku ishuri uyu munsi. Ndabigira ntera ubu ko numvaga nabo gusigaye rwose ari amahoro, none basigaye bancika nawe bakagucika, ntihagire n'umwe ubabona. Yewe, nk'uko wavuze ngo nyine nk'ababyeyi tujye dufatanya, ngo nari nciye hano kugira ngo mbigusobanurire, nkubwire ko ari uko byagenze. Ngo nawe urashaka uburyo uza kubigenza rwose. Ariko mubyeyi, nkubwije ukuri, umurava bari bafite mu kazi babonye uyu munsi bakoze, uwo murava bawugize ku ishuri mu kwiga bakawugira kuriya, waba ufite abasore bazima. Ikibazo ibyo byose nta na kimwe kiri bukunde, yaba ari amafaranga n'ubundi ntibakora ngo bayabone, yaba ari n'iryo shuri ntibaryize ngo banabone n'ayo masomo. None se bavuye hano mu gitondo bagiye ku ishuri na iniforume bazambaye? Ariko nyine ni bibi ingaro, ntacyo uzambaza. Ubiba ingaro? Ntabwo nta ngaro, njye se njya nguha ibintu by'ingaro? Reka. Bibiri ndagatora mama, walahi kibiri. Kabisa. Muzanire n'indi uniforme se, hari umuhungu tubana nyine nawe ufite ikindi kintu uniforme nk'icyo ngicyo. Ntacyo uzakizane nari. Uzampa bitatu ariko cyo. Oya, ahubwo nzaguha 1000 ari bibiri. Hakurusiye mwana. Nzaba nyiguriye petit frere. Ari bibiri uzazane nkubita 1000. Iyi marete sura mama angahe mwana? Ha! No original, iyi ngiyi ni inyakoreya. Ntariyani. Oya, ni inyakoreya, ntabwo ari ntariyani. Urumva uruno ruhu n'urw'ingona, ingona yari imaze kumira inkende. Niko imeze rero. Kubita 5. Wowe muragura skoro aha ngaha? 5. Angahe? Twara ibyo ngibyo byonyine birahagije. Ari. Hanyuma ibindi? Mbo ntacyo si kibiri umpaye? Fresh kabisa. Genda wirire izo vene man. No siko mba nguhaye ibimari ya danger. Ntuzaneza ingaru nibi teza ingaru uzansubiza yanjye. Nese byonyine zo barazambaye. Rero aba basore ikintu mbona kiri hafi, urabizi ku kigo ntabwo tugihana abana ngo twahanaga kera. Nimba wabaguriye nk'inkeragutabara zikabacanira rimwe, wenda zikabashyira ku murongo bwa rimwe, nicyo kintu cyazabashobora rwose. Ko aba bana n'ibijura byazakwica nawe ubwawe. Ariko aho ngaho rwose uzamfashe, dore leta bavuga ko ngo umubyeyi utishyura abana ishuri biba ari ibibazo. Kubajyana mu kagari wenda leta ikaba ari ibacaniye bakabakubita ku buryo babakubita inkoni nyinshi cyane rwose. Mvugane rwose mubyeyi, uzamvugane de nawe ntako ntagira. Rwose nawe ndabibona rwose, ntugire ngo nayinje no kubarega buriya. Oya, nayinje kubwira wenda nzi ko igare ari we waribaguriye kugira ngo nshimire. Ubwo nawe uraza kureba icyo uri buze kubakorera nk'umubyeyi. Yewe reka sabwo ningira amahirwe nabwo bakanataha. Ntizumbwiwe n'iki kuba ari butahe. Se barongera bambare uniforme batahe barifite n'igare kirekire cyo cyari gifite ifuke wagira ngo nakabari bari bakengeye mu muza. Ubwo yanyweye inzoga wagira ngo ahubwo yazoze. Directeur, nta kindi narenzaho kubyumbwiye, gusa urakoze no kumbwira n'ibyo ngibyo, sinarinzi ngo bari hehe. Yewe nibyo nakubwiraga, naho ubundi ntabwo nayije kubarega. Urakoze rwose. Saha muramuke mubyeyi. Uramuke uramuke. Yego yego. Ubwo nzaguhamagara nkubwire uko byagenze. Sawa, asante sana.